Ubwo twibuka rero ku nshuro ya 32 mu Rwanda jenoside yakorewe Abatutsi, ubwo tuyibuka, hari igihe ndeba u Rwanda nkumva rurambabaje cyane kubera ibyabayemo n'ibibamo, uko Abanyarwanda babanyeho n'ibindi nk'ibyo, ukabona biteye agahinda, birababaje cyane. Ariko uyu munsi ngiye kukuramburira ingingo zikwereka ibintu uko bimeze. Ndibaza wewe ureba iyi videwo uyu munsi biragusubizamo ubumuntu kugira ngo utekereze. Dore ingingo rero tugiye kurambura. Tugiye kuganira ku gitabo nanditse, igitabo cy'amapaji 600 arenga, uko ijuru ryageragejwe mu Rwanda umwaka w'1994, jenoside yakorewe Abatutsi. Iyo ni ingingo ya mbere. Ingingo ya kabiri, turaganira ku magambo Bill Clinton yavuze, avuga ko ngo bari bazi ko hazapfa abantu batarenze 50,000. Izo videwo zirahari, mwazirebera mugashungura mukambwira. Ingingo ya gatatu: ese iriya ndege, ihanuka ry'indege niryo ryateje jenoside yakorewe Abatutsi, yego cyangwa oya? Tuze tubirebe, izo mpaka ziri hirya no hino nazo murazizi. Ingingo ya kane: Bagosora. Ese Bagosora uriya mugambi wo gukora apocalypse yawuvanye he? Byagenze gute? Ingingo ya gatanu: Bizimana Jean Damascene. Kuki Bizimana Jean Damascene yanzwe? Ni ukubera iki? Nabyo tuze tubyumve, turebe ese aho ntabwo yaba avuga ukuri? Ese ukuri avuga akuvuga mu buryo bukwiriye? Reka tuze turebe. Ingingo ya gatandatu: aba bazungu imigambi yabo bafite ibihugu byacu, cyane cyane Abahutu n'Abatutsi, iyo migambi ni iyihe? Ibyo bita ibihugu abantu benshi batavuga, batumva, harimo uko kuboko muri iriya jenoside cyangwa se no mu mibereho y'Abanyarwanda. Ingingo ya karindwi: abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi n'abandi bose baguye mu bwicanyi niko bimeze byose, cyane cyane abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi babayeho bate? Kubera iki bafite intimba ubu ngubu noneho igaragara cyane ubwo twibuka ku nshuro ya 32? Ingingo ya munani: abishe bo babayeho bate? Yaba abafunze, yaba abahunze, yaba ari hehe, yaba abafite ingengabitekerezo, babayeho bate? Bari hehe? Nk'uko nabyanditseho, nabyo turaje tubirebe. Ingingo ya cyenda: FDLR. FDLR ikiri muri Congo kuki ifite? Ese ifite ingengabitekerezo ya jenoside? Ninde uyiri inyuma? Ninde uyisunika? Bimeze gute? Ingingo ya 10: abapfobya jenoside ko babayeho benshi, bimeze gute? Byatewe n'iki? Babiterwa n'iki? Reka tuze turebe. Ingingo ya 11: ni ukubera iki abo bapfobya, cyane cyane bakiri bato bo mu myaka 30 na 40, cyane cyane hagati aho niho bari, kuki bishyira hamwe, baza hamwe, yes, bagashaka kuririra ibyo bita imiyoborere mibi iriho cyangwa se ubwicanyi bavuga bashinja leta iriho, noneho bagashaka guca amazi ya jenoside yakorewe Abatutsi? Kuki? Motive yabo ni iyihe? Babiterwa n'iki? Ese urwo rwaho, ese izo ngufu bazitewe n'iki? Kubera iki? Kubera iki abantu b'urubyiruko bapfobya cyane? Byatewe n'iki? Ibyo nabyo turaje tubyinjiremo. Ingingo ikurikira, mbere yo kwinjiramo rero, reka manze nkubwire nti banza ukandeho like nimba uri Umunyarwanda ukunda ukuri, kugira ngo ubutumwa bugere ku bantu benshi, kuko nzi ko ikibazo cy'Abanyarwanda benshi ntabwo mucyumva. Urumva nk'izo ngingo maze kukubwira, ndacyakomeza izo ngingo tuziganireho, dushungure, ngewe nkubwire uko bimeze. Mbere yo kubyinjiramo, nakweretse ko kino gitabo, uko ijuru ryagejeje mu Rwanda mu mwaka w'1994, nacyanditse mu mwaka w'2014 mbyeretswe, ariho naje gukura agakiza, nakira agakiza kubera ijwi ry'Uwiteka. Noneho aho ngaho mbere yaho nari nabanje guhabwa ibya Ukraine. Intambara ya Ukraine nayihawe muri 2010 kizaba, ndabyandika mu gitabo, ibi ni ubuhamya. Biriya bya Iran na Israel nabyo nakubwiye ko Iran izabahagama imyaka 3, 4 mbere y'uko biba, nkubwira neza ko bizagenda. None dore niko byagenze. Ibya Ukraine niko bimeze, ibyo mu Rwanda niko bimeze. Ibi ariko ntago bingira umuhanuzi, gusa ngewe mu cyubahiro Uwiteka Imana wanshoboje, akaba ariyo mpamvu nkubwira nti ibyo ngiye kukubwira bitegeshe yombi. Dukomeze rero kuri izo ngingo. Nibwire ko wakanze like kugira ngo ubutumwa bugere ku bantu benshi cyane. Izo ngingo: ese ubutegetsi buri uyu munsi nibuvaho, abantu bazajya bibuka gute? Ko ubona ko ahubwo noneho bamaze no gucikamo ibice, harimo ngo abavuga ngo barapfobya, harimo abavuga ngo double genocide, ngo jenoside ebyiri zabaye. Ibyo nabyo turabigarukaho. Ngewe ntago nemera ko habayeho double genocide, never. Ntabwo bishoboka ko habaho double genocide, abantu barakorewe amalisite, abandi biciwe mu bwicanyi rusange. Uko bwagenda kose, uko bwaba bumeze bwose, niba bwarabayeho, ntabwo wabigira double genocide ku bantu bakorewe amalisite umunsi ku munsi, bigaragara ku manywa y'ihangu, bagahigwa. Abavuga rero ngo double genocide, umuntu uzazana ideology ya double genocide, umuntu nahita amushyira hasi uwo mwanya, ni umuhezanguni udashaka kureba ibyabaye uko byagenze. Noneho ubwo bwicanyi bundi bwabaye buganirwaho nyuma, ariko bitiswe double genocide. Never, it was never a double genocide, ntago izaba double genocide. Niyo mpamvu ugendeye muri uwo murongo ntago kumvikana byaba bishobotse. Reka turebe rero abaguye mu ntambara cyangwa byiswe kwihorera, ariyo ya ndorerwamo bareberamo ibyabaye mu Rwanda. Niho nkunda kubariza ngo: inkoko n'igi habanje iki? Inkoko n'igi habanje iki? Ni ukuvuga ngo iyo batica abantu muri 94, wenda bamwe bakavuga ngo byatangiye mu ntambara cyane. Iki gitabo mbisobanuramo cyane uko byatangiye, uko byateguwe byose, uko byazamutse. Ni ukuvuga ngo ba bandi nabo baguye mu ntambara nabo kwibukwa kubera ibyo wenda bashutswe bajyanwamo batazi, kubera ko mbivugamo mu gitabo, nkavuga ukuntu bavugaga ngo mujye gutangira abantu bafite imirizo, mubavune, mubakubitishe inkoni birangire. Ariko uko bapfuye nyine, iyo resistance urumva yagomba kugira ingaruka. Noneho iriya jenoside, nkubwira n'ukuntu abo abantu bo mu Burundi bafitemo ibibazo, ubwicanyi, cyane cyane jenoside yabaye mu Burundi y'Abahutu muri 72, ubwo hariya habaga ubwicanyi bw'Intega na Marangara. Buriya bwicanyi bw'Intega na Marangara bufite uruhare rukomeye cyane mu byabaye mu Rwanda muri 94, kubera Abarundi bari barahungiye mu Rwanda. Urwango rwaje mu Bahutu, noneho rwari ruri no mu Bahutu rugakomeza rugakura. Noneho 94 iriya ndege yahanuka, rwa rwango rwari rurimo, ibyo bapangaga, ibyo bateguraga byose, bazi ko wenda bizarangira abantu bake bapfuye, noneho birakongezwa, birazamuka. Reka turebe ingingo rero ikurikira: ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda bugeze he, bumeze gute? Tubona za 90%, abo hanze bakavuga ati ntabwo. Weho ubibona ute, bumeze gute? Reka turebe rero umuryango wa Habyarimana nyuma y'imyaka 30 na uragarutse. Kuki ugarutse? Ninde uwuri inyuma? Ese abazungu ntabwo mubona ukuntu baba bakora? Kuki umuryango wa Habyarimana ugarutse ubu ngubu? Ese Abanyarwanda bongeye kwitegura kuyoborwa nawe ko Habyarimana none? Ibi ni ibintu njya nibaza. Tuvuga bishoboka, ibintu byose birashoboka, ibintu byose mu gihe abantu bagihumeka birashoboka. Abazungu bimaze kugaragara ko bafite ukuboko n'imbaraga zikomeye cyane mu miyoborere ya Afurika. Ibyo ni ibintu tutakwirirwa tujyaho impaka. Wiga impaka, nimba ushaka kujya impaka ku bintu utazi, ujye ubanza wige. Tuvuge tuti bakugaruriye abo kwa Habyarimana ngo bakuyobore, bizagenda gute? Tuvuge tuti ubutegetsi buri uyu munsi buvuyeho, kwibuka bizagenda gute? Byamaze kwitwa ngo double genocide already, abo hanze barapfobya. Urabona ukuntu ibintu bimeze, bizagenda gute? Ko ibyo bintu njya mbyibaza cyane. Dukomeze rero. Benshi baravuga bati ntimukavuge jenoside yakorewe Abatutsi, ngo mujye muvuga jenoside yakorewe Abanyarwanda. Ngo ikimenyimenyi ngo Kajuga Robert ngo niwe wari ukuri Interahamwe, ngo kandi yari Umututsi. Ngo ibyo bintu byemejwe na Tito Rutaremara ubwe, ngo avuga ukuntu ngo barukiritaga abantu. Biruzuye aho ngaho, abantu bose iyo baguchallenginze bazana ngo Kajuga Robert. Ejo bundi hariho nabwiye nti okay, Kajuga Robert yari Umututsi kandi niwe wari ukuri Interahamwe. Noneho kandi mwirirwa muvuga ngo FPR, FPR, FPR niyo iteza ibibazo, niyo iteza ibibazo, bimeze gute? Ndamubwira uwo muntu: ese ko Bazivamo Christophe ari we mukuru wa FPR, ibyo FPR byose yabikora bibi byose byose byitirirwa Abahutu? Ngo nonga Abatutsi ngo nibo bateguye jenoside, ngo kubera ko Kajuga Robert ngo ari Umututsi, ari we perezida wabo. Urumva ko uwo muntu imitekerereze ye zero. Bivuze iki? Tuvuge ukuntu uwo nguwo Kajuga yaba yaragiyeho, ariko abashyize mu bikorwa jenoside yakorewe Abatutsi bari ubwoko bw'Abahutu. Ni nabwo nahise mvuga nti: ese nimugera mu ijuru, muvuga ngo bantu mwemera Imana, ari nayo mpamvu kino gitabo cyitwa ngo "Uko ijuru ryagerageje mu Rwanda mu mwaka w'1994, jenoside yakorewe Abatutsi". Kubera iki cyiswe "Uko ijuru ryagerageje mu Rwanda"? Imana narayibajije nti: Imana, baranditse benshi ku byakozwe mu Rwanda, ndayiha. Iki gitabo ndagiha uwuhe mutwe? Uko ijuru ryagejejwe mu Rwanda. Kubera iki? Kubera ko mu Rwanda mbere ya 94, dusubire 92, 3 n'94, abantu barenga 95% bavugaga ko ngo bakunda Imana ngo n'umutima wabo wose n'imbaraga zabo zose n'ubwenge bwabo bwose. Ese byagenze gute kugira ngo birare muri bagenzi babo kariya kageni babarimbure? Ariyo mpamvu rero nkubwira nti bose ni amarangamutima gusa, ntabwo baba bazi ibyo bavuga. Ari bo babandi bavuga bati ngo Kajuga ngo yari Umututsi. Narababwiye nti bariya bishe nibajya imbere y'Imana bazavuga ko bishe ngo kubera ko Kajuga Robert ngo ari we wari perezida wabo yari Umututsi? Cyangwa se buri wese azaba afite urubanza rwe nk'uko tubisoma, kereka niba mutumva, mutemera ijambo muvuga ngo mwemera. Urabyumva? Ni ukuvuga ngo rero niba Kajuga Robert bavuga ko yari Umututsi ari perezida w'Interahamwe, ntabwo bivuga ko ari Abatutsi bagize uruhare muri jenoside, bikoreye jenoside. Ibyo bintu urumva ko bapfobya. Turaza kubijyaho mubwire impamvu banapfobya muri ubwo buryo, noneho bisobanuke. Kwibuka 32 ntisanzwe. Urebye mu maso y'abantu, abantu barababaye cyane. Kubera iki? Hari umwuka byanze bikunze abantu babona, kubera ko batangiye kubona ukuntu ibintu bishobora kuba byaragenze, kandi noneho abazungu bakaba bahigira bavuga bati barashyigikira za FDLR, bavuga ngo ibiki byose, abazungu bashaka guhindura ubutegetsi. Abantu benshi ngira ngo bamaze kubibona ko abazungu bashyiraho ubutegetsi imyaka 30, 31, bagatangira gushaka kubuvanaho. Kubera iyo mpamvu rero, ni ukuvuga ngo kwibuka kuri iyi nshuro ya 32 ntibisanzwe, kubera ko abantu bumva ko hari impinduka zigomba gushobora kuba, akaba ariyo mpamvu biri kwibutsa noneho abantu ibyo banyuzemo bimeze nk'aho noneho biri live, bimaze kongera gutangira kuba ubu ngubu. Niyo mpamvu ubona kwibuka 32 idasanzwe, kubera pressure y'abazungu n'imigambi abazungu bafitiye u Rwanda. Ibyo byose ntawe utabibona keretse igitambambuga. Reka turebe rero Amerika n'u Rwanda. Amerika n'u Rwanda, urabona ko Amerika n'u Rwanda, abenshi bavuga ko ubutegetsi buriho bwateretsweho na Amerika. Noneho Amerika ivuga iti muve ku butegetsi. Ese bigenze gute? Habaye iki? Ibyo nabyo turabireba, turebe uko bimeze ingingo ku ngingo, tugende dusimbukaho gato gato turebe, kugira ngo abantu bagire byibuze ishusho y'ukuntu ibintu bimeze. Ese uramutse usanze Abahutu n'Abatutsi bari muri bwa bwoko 10 bwaburiye muri Afurika, wibuke ko hari Yuda. Yuda ni bariya birabura bari muri Amerika. Ubwoko 10 bwaburiye muri Afurika, akaba ariyo mpamvu ziriya ntambara ndabizi ko benshi mutabizi. Murebe ibi bintu, mushobora kuba munakurikira ibintu mutabizi. Kubera iki nkeka nkomeje cyane ko Abahutu n'Abatutsi bashobora kuba bari muri bwa bwoko 10 bwaburiye muri Afurika? Nkurikije amateka yo muri Bibiliya, kubera ko ubwoko aho bwanyuraga buza mu bihugu bwapfaga ubutaka bwo guhinga, bugapfa amazi y'amashyo y'inka zabo, y'ubushyo bw'inka zabo. Urabyumva? Bikaba bishobora kuba bavuga biti biriya bintu bya jenoside bishobora kuba byarapangiwe ahantu kure kugira mumarane, mwicane. Nimumara kwicana ntimuzajye gutekereza ko hari icyo mupfana. Akaba ariho hazamo na Kongo. Nkubwira ko Kongo igomba kubohoka kugira ngo bwa buhanuzi bw'inkoni ebyiri bushoboke, kubera ko Yuda n'ubwoko 10 bazahura bagakora inkoni imwe mu kuboko k'Uwiteka, nk'uko tubisoma mu gitabo cya Ezekiyeli. Ibi bintu bisaba kwiga. Iyi Bibiliya nayize umwaka n'igice, nyandika, nyishushanya, nyisoma inshuro imwe, inshuro ebyiri, inshuro eshatu, ubundi kuyisoma inshuro ya kane. Ibyo ni ibintu nzi neza cyane ko igihugu cy'Uwiteka cyari kiri kuri Afurika, kuko icyo gihugu cyari ahantu hakungahaye ku izahabu mu isi yose, n'imigezi ine yavaga muri Edeni, ariyo za Pishoni zimanuka na Gihoni, zikamanuka zikazenguruka cya gihugu cyitwaga Havila, noneho byarangiza bikijugunya hehe? Bikava muri wa mugezi umwe, bigakora ya migezi ine, ari byo bizenguruka cya gihugu gikungahaye cyane ku izahabu n'andi mabuye y'agaciro. Binshakire ku isi yose, nubimenya ubimbwire. Reka turebe rero icya nyuma, isomo twavana muri ibi bintu. Ese ubutegetsi buri uyu munsi hari isomo ryavanyemo, yego cyangwa oya? Wowe urabibona ute? Ni irihe somo twagomba kuvanamo? Reka dusubiremo rero, twihute gato gato turebe. Maze mubwire ngo ukandeho like. Ndihangana iyi videwo nyigire ngufi, singire ndende cyane, ariko mbiguciraho ku mayange nawe ushakisha. Icya mbere, hari kino gitabo nanditse 2014, Uko ijuru ryagejeje mu Rwanda. Umwaka w'ibihumbi bibiri na umwaka w'1994, nacyanditse mu 2014, ngihawe, nkeretswe, ndi kwibaza ni ibintu byagenze gute mu Rwanda, habaye iki, habaye iki ko ubwoko bumwe bwashatse kurimbura ubundi, byatewe n'iki? Ariho nahise mbona kino gitabo cy'amapaji 600, uko ijuru ryagerageje mu Rwanda mu mwaka w'1994, Jenoside yakorewe Abatutsi. Byagenze gute? Byatewe n'iki? Uko byazamutse, ubwiyongere bw'abaturage byagenze gute? Jenoside yateguwe ite? Byazamutse gute kuva mu 1800, kuva ku bwami, mva ku bwami nkagenda nzamuka, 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 uko ubwami bwavanyweho, ibyo babeshya byose. Ubwami bwavanyweho kubera ko nibo ba mbere basabye ubwigenge. Bamaze gusaba ubwigenge rero, kubera ko bari barashyizwe ku ntebe n'Ababirigi, Ababirigi babona ko bari menace kuri bo, nibwo baciye umuvuno, bivuna Abatutsi, bimika Abahutu. Niko byagenze. Niba wumva ko atari ko byagenze, ubihakana, andikamo uti: "Ntabwo ariko byagenze." Bahita bazamura Bakayibanda. Ibyo ni birebire cyane, wisoma mu gitabo. Noneho tugenda tuzamuka tujya muri za guverinoma n'ukuntu za repubulika, n'ukuntu Habyarimana yaje ku butegetsi yagiriza Kayibanda ko atsikamiye Abatutsi. Ibyo nabyo byabayeho, aca umuvuno aramwivuna. Ibindi ni amateka. Turazamuka tugera za kangahe, za 90, intambara iteye. Kubera iki? Kubera ko iyo abari barahunze bemererwa gutahuka ku neza, ntago tuba tuvuga ibingibi uyu munsi. Bill Clinton rero, Bill Clinton muri videwo ziriho zifatika yivugiye ubwe mu magambo ye ngo bategura biriya bintu. Urumva ko ni bya bindi nakubwiye bitegurirwa ikantarange. Bagosora yabisomye hejuru ngo bumvaga ko hazapfa abantu 50,000 gusa. Nuko rero Bagosora yabisamiye hejuru, abigira ibye. Amasezerano y'Arusha arananiranwa. Amaze kunaniranwa, Bagosora arikubita, kubera ko babananizaga nyine, kubera n'imigambi yenda bari bafite, kubera ko harimo amacenga. Ibyo byo nabikwemera ko harimo amacenga. Bagosora n'umujinya arikubita, aragenda, avuga ko agiye gukora apocalypse. Nuko rero ibyo bintu byateguriwe ikantarange byaje kuri Bagosora, arabifata. Noneho kubera ko abazungu bakora, bategurira ikintu ikantarange, bagafata abantu bari sur place bakabishyira mu bikorwa. Ni uko nguko babagosora babyifatiye, kubera rwa rwango Abahutu bari bafite Abatutsi rwari ruhari. Noneho kubera kubananiza, niko noneho Bagosora, kubera ko bari bafite power n'imbaraga nyinshi cyane, bumvaga bidashoboka ko basangira ubutegetsi cyangwa se n'ibindi byose. Mananiza babashyiragaho, ayo mananiza abajyaho nkana, kugira noneho bya bintu bifata ubukana bibajyeho, babyishyirire mu bikorwa biteguriwe ikantarange. Ngaho ni uko byagenze. Noneho rero ya ndege ihanuwe, biba gukoza agati mu ntozi, abantu birara mu bandi, bararimbura karahava. Nkabaza nti: "Rwanda, Rwanda, ni iki wagomeye Imana?" Reka nkubwire rero, Bizimana Jean Damascene, Bizimana Jean Damascene, ngende ibintu avuga, ariko njyewe numvaga ibyinshi ari ukuri, kuko amateka arayazi, ayinjiramo. Ariko noneho mbonye abantu benshi bamusunika, bavuga ngo ni umugome, bavuga ngo afite ingengabitekerezo ya jenoside, akwiza urwango mu bana, aroga abana bato. Naravuze: "Ariko reka mbirebe, ndebe n'aba bantu niba bafite koko ishingiro." Nitegereza Bizimana ibyo avuga, nitegereza ibyo agira gute, ndavuga: "Bizimana afite ukuri." Ibyo nta muntu utabibona ko avuga ibintu bifite gihamya, bifite n'ukuri. Ahubwo ikibazo kirimo, icyo mbona abantu wenda bachallenginga bakavuga bati ni umuhezanguni n'ibiki byose, wenda ashobora kubivuga ubona yibanda cyane ku bwoko cyane cyane, noneho bikagaragara nk'aho ya moko bavuga ngo yavuyeho agihari. Ni ukuvuga ngo agomba gushaka ubundi buryo azajya abivugamo bwiza, noneho butuma abantu baza hamwe kugira ngo bumve ibyababayeho, aho kugira ngo noneho bongere bacikemo ibice. Ibyo avuga nibyo bifite gihamya, arabimanukura neza ku murongo byose, ariko noneho uburyo wenda abitangamo, abitambutsamo, nicyo cyaba ikibazo wenda aho ngaho. Ubwo wenda nawe azareba uko abigenza, kuko ibyo avuga byo ni ukuri, ariko se uko abitangaza ni ukuri? Aho ngaho nibwo abantu badebatinga, aho kugira ngo bahakane ibyo avuga. Ntushobora guhakana ubutumwa bufite gihamya, ahubwo wahakana uko butanzwe. Niko ngiye mbibona. Noneho abazungu byo nzi ko mumaze kubamenya mwese. Utarabamenya, uwo nguwo ntabwo ari uwanjye, ntabwo nirwa mbitindaho. Dukomeze. Abarokotse jenoside, bigaragara ko abarokotse jenoside bashobora kuba batangiye gusobanukirwa ibyababayeho. Ibyo nabyo wabirebera mu mivugire yabo, wabibonera wenda mu ngiro zabo. Ibyo nabyo. Ni ibintu byo kwigwa neza kugira ngo abantu barebe koko nimba koko bitaweho. Otherwise wenda nabo bazavuga akabari ku mutima. Turebe rero abishe nabo njya mbatekereza nk'ubu. Iyo wishe umuntu, nageze kuvuga cyane cyane, nta kintu kibi kirenze kwica umuntu. Hano utarasoma Bibiliya ngo uyumve neza, ngira ngo ubuhanuzi bw'isi yose burimo burasohora imbere y'amaso yanyu mwese. Bivuze ngo rero ko ubuzima niba buri mu maraso, ukavusha amaraso, biba birangiye, ubucika ukubiri n'Uwiteka, keretse ugiye ku mavi ukihana koko bya nyabyo, Imana ikakugirira ikigongwe byonyine. Imana yonyine niyo ishobora kuvanaho ibyo bintu. FDLR iri hariya, ariyo bakomoza kuri bwa buhanuzi ngo bwa Magayane. Urumva njye ntabwo ndi bukubwire ibintu byinshi cyane, kuko ibi bintu byose tugomba kubyinjiramo kugira ngo Abanyarwanda bakanguke. Bafata FDLR bakayihuza na za Amerika, bakayihuza n'ubuhanuzi bwa Magayane, noneho bakavuga bati: "Aaa, tubonye abacunguzi." Uribaza gucungurwa na FDLR n'ibyo yasize ikoze? Ese yarahindutse? Iyo FDLR bavuga ngo umuhungu wa Habyarimana agiye kuyobora, bimeze gute? Ibyo bintu byose bikaganirwa, kuko umuzungu sha, ibiri kuba ntabwo abantu baba babibona. Reka turebe abapfobya jenoside. Kuki abantu bapfobya jenoside? Ibi nabyo nabivuzeho nganisha kuri Sarkozy ubwo yazaga mu Rwanda akanga kwemera jenoside yakorewe Abatutsi, akanga kuyihamya. Yanze kuyihamya, nibwo n'abapfobya bashibutse ku bwinshi. Bariya bajene benshi bapfobya hirya no hino bakavuga ati: "No," ahubwo bakavuga ati: "Ni double genocide," bakayemeza kubera ko bafite ijambo mu nteko za Amerika. Benshi bagera ngo mu nteko za Amerika bakajya gutanga ibintu batazi. Nk'ubu njya nibaza, niziramuka zihinduye koko uko babishaka, bizagenda gute? Ba Batutsi bishwe bigaragara ku manywa y'ihangu, bizagenda gute? Ese mu Banyarwanda bazaguma ari gatereranzamba, vamo ngemo, vamo ngemo, bimeze gute? Kuki nta Banyarwanda bari bicara? Abo ngabo bavuga ngo habaye double genocide, abavuga ngo habaye jenoside y'Abatutsi gusa, n'abavuga ngo habaye jenoside y'Abahutu, none abo bantu uko ari batatu, bane, bicara ahantu hamwe mu mudendezo, babiganire, no batange izo ngingo kugira ngo urwikekwe ruveho. Ibyo bintu byanze kubaho, byabuze. Kubera iki? Niba bitabayeho, nta bwiyunge, nta bumwe n'ubwiyunge bushoboka, ntibishoboka. Urumva bamwe bazavuga: "Ok, twarishwe bigaragara, yes, nibyo." Abandi bavuga bati: "Twakorewe double genocide, kandi dore n'ikimenyimenyi ABCD." Nta hantu rero Abanyarwanda bazahurira. Ibyo nabyo ni ibyo gutekereza. Reka turebe rero FDLR, abapfobya, kuki bifite ubukana uyu munsi? Nabikubwiye, nakubwiye ko iyo ubutegetsi, cyane cyane no muri Bibiliya, bwamaragaho imyaka 30, bwarahindukaga. Warasomye Bibiliya neza, ukumva uko ubutegetsi bwa cyami muri Bibiliya, bw'abami bose, ukuntu basimburanwaga bose, yaba abami ba Isiraheli, yaba n'abami ba Yuda. Wibuke ko Isiraheli yari yacitsemo ibice bibiri nyuma y'itanga ry'umwami Salomo. Igice cya ruguru cyari kiyobowe na Jerobowamu, ubwoko 10, aribwo bwaje kujyanwa Ashuri mu bunyago kubera kwanga kumvira Uwiteka, babaje imana zabo, n'ubwoko bundi bubiri, Yuda na Benyamini bepfo, bari bayobowe na Robowamu umuhungu wa Salomo. Uko byari kugenda ni amateka yanditse muri Bibiliya, uko noneho batangiye gusimburana. Habagaho umwami muri Isiraheli, hakaba umwami mu Buyuda. Noneho abami, umwe akaza, ngo umwami ageze mu butegetsi bwe bwa kane, umwaka wa kane, haje undi mwami arategeka, bigenda gutya na gutya, yemera Uwiteka, yanga kumva Uwiteka, avaho, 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 tugera ku mwami Manase watambye abana, watambye ibitambo bikomeye cyane kuri Satani. Imana ivuga ko nta wundi muntu w'umugome mubi mumisha wabayeho nk'umwami Manase. Umwami Manase ibyo yakoze byose birenze bose, niyo Imana yaravuze ngo ntawe nzamubabarira. Ibi bikweretse iki rero? Ya myaka bamaragaho ku buyobozi, imyaka 30 irashize. Niyo mpamvu ubona abantu bari kuririmba ngo ubutegetsi bugiye guhinduka, bugiye guhindura, zigiye guhindura imirishyo n'ibiki byose. Bizagenda gute mu Banyarwanda? Ese uri tayari? Ntubizi? Ni ukuvuga ngo utazi ijambo ntabwo wabimenya. Noneho turebe impamvu bifite ubukana ubu, ni uko abantu bose bavuga bati: "Ubutegetsi bugiye kuvaho." Sasa rero nibyo nakubajije: ubutegetsi buramutse buhindutse, uko Abanyarwanda bameze uyu munsi, ubona bizagenda gute? Byandikemo utubwire tuti: "Dore ko mbona bizagenda," kuko. Abanyarwanda ntago biteguye, kuko Abanyarwanda dufite ikibazo. Mana, Mana, Rwanda, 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 ni icyo wagomeye Imana. Reka mbirekere aho ngaho, ubundi tujye ku baguye mu ntambara bavuga ngo ni double genocide, intambara itera za 90. Barababwiraga bati: "Mujye gutangira, Inkotanyi zifite imirizo, ntabwo ari abantu, ni imihirimbiri, barya ibitiritiri." Hayo propaganda turayizi twese twari mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo harimo abashobora kuba baraguye muri iyo ntambara, wenda bishwe uko bivuga, ariko benshi bashutswe ngo bajye gutangira izo Nkotanyi. Harimo abavuga ngo bajyanywe mu manama. Ibyo nabyo ni ibindi byaganirwa. Noneho ibyo bintu byose bikajya ku mucyo kugira ngo Abanyarwanda bagire umucyo ku byababayeho, batavuze ngo habaye double genocide. Double genocide ntabwo ishoboka. Mwari uko mubyita uko kundi, ariko ngewe ntabwo nemera double genocide. Ni ibintu bidashoboka, ni ibintu wanakoresha imibare kugira ngo uhinyuze. Mu gitabo ndabyerekana. Muri iki gitabo nerekana nkoresha imibare cyane, nkavuga nti: "Dore uko nkwereka ko atari double genocide." Wagishaka kuri Amazon, "The Heaven Test in Rwanda in 1994", uko ijuru ryageje mu Rwanda mu mwaka w'1994, nk'uko byari byarahanuriwe Kibeho. Ibyo bintu ubishake, ushake kuri Amazon icyo gitabo niho wakigura. Nkakubwira nti: "Rero ubumwe n'ubwiyunge bugeze hehe? Ese Abanyarwanda bariyunze? Bimeze gute?" Njyewe mbona ari ukurenzaho, kubera ko iyo ibibazo biteye cyangwa icyunamo giteye cyangwa kuri za interineti bibaho, bigaragaza neza ko Abanyarwanda batigeze biyunga. No ni ukuvuga ngo wenda bashobora kuba bamwe bari mu gihugu bacecetse, wenda bakabona ibintu uko wenda bimeze neza kurushaho mbere, bigendanye wenda ku by'amashuri, ubuzi aho ngaho, kubera ko ibihe byahindutse tugereranyije n'uko kera byari bimeze. Ariko iyo ugeze mu biri mu mitima y'abantu, imitima y'abantu burya niyo ikomeye. Ese ubwiyunge bugeze kuri kangahe ku ijana? Njye nkaba navuga nti uko mbibona, ubu bwiyunge burenda kugera kuri 50%, tugereranyije wenda 50%, kubera ko abantu wenda barakangutse, batangiye kumenya. Ubwiyunge ntabwo buzashoboka abantu batajijutse. Nibajijuka nibwo wenda buzagera kuri za 55, 60, kuzamuka, bakazazamuka gutyo. Ariko nibiba n'abazungu bakongera bakaza bakabaryanisha, bagahindura ubutegetsi, bizasubira kuri zeru. Reka turebe rero umuryango wa Habyarimana. Ese umuryango wa Habyarimana bavuga ngo uri gukoreshwa na Tshisekedi n'Abarundi, bimeze gute? Ni ukuvuga ngo byanze bikunze, ari nayo mpamvu ubona umuryango wa Habyarimana wamaze igihe kirekire uri hariya hanze ucecetse. Kuki uyu munsi ari bwuvuze? Ni ukuvuga ngo abazungu bamaze gupanga wenda ukuntu bazahindura ubuyobozi, ibyo bashaka gupfunyikira Abanyarwanda. Ariko se Abanyarwanda aho ntabwo bazicuza mu minsi izaza kubera kutamenya, kubera kwirirwa mu matiku yo guterana amagambo gusa? Reka turebe rero Interahamwe ya Kajuga. Ibyo nabivuzeho, ibyo ngibyo byo kwibuka 32 ko biteye ikibazo cyane. Ubwoko bw'Imana nabivuzeho. Muri make rero, ngewe nakubwira nti: "Dore isomo Abanyarwanda bavanyemo." Isomo ni uko batazi ibyo umuzungu aba abategurira. Nkakubwira nti kwibuka 32, twibuka abacu baguye muri Jenoside yakorewe Abatutsi, n'abandi bishwe baguye mu ntambara, n'abandi bashobora kuba barazi ibyo bazi ibyo ari byo byose, yaba ari abo bajyanywe mu nama, ibyo byose, yes, umuntu afite uburenganzira bwo kuba yabyibuka. Ariko bwa mbere na mbere abantu bamanze barebe Jenoside yakorewe Abatutsi uko byagenze, amalisite yakozwe. Ariyo mpamvu njya mvugane ngo challenge uyu munsi uwakugira Umututsi mu 1994 ubwo Jenoside yakorewe Abatutsi yabaga, n'uwakugira Umuhutu baguyeho n'ibyo bibazo bindi, wahitamo iki? Ari uguhigwa ukuntu bahizwe 94, ukaba Umututsi kirya gihe, no kuba Umuhutu, ni iki wahitamo? Andikamo ati: "Njyewe nari guhitamo kuba Umututsi 94." Ndemera ko uri umuntu w'umuhezanguni, ariko nuvuga uti: "Kuba Umututsi 94," ribaruwa riraye. Nkaba mbashimiye rero, nizera ko iyi videwo igiye kubakebura kugira mutangire mwisuzume, murebe, kuko umuzungu mutumvikanye azabamara, ntimuzanamenye n'uko bigenze. Nkaba mbashimiye rero, ukandeho like, wiyandikishe, subscribe, kugira ngo ubu butumwa bugere ku bantu benshi cyane. Binyereka ko munyote kumenya ukuri, nubwo abanyakuri mu Rwanda ni imboneka rimwe, ni imboneka rimwe. Nzi neza ko nusoma Abaroma 3:10 kujya kuri 18, ngo nta n'uyu n'umwe ushaka Imana. Ibyo byose mwibeshya ngo mukunda Imana, nta n'uyu n'umwe. Ni nacyo cyabiteye. Nacyo cyabiteye. Abantu bihutiraga kuvusha amaraso. Usoma Abaroma 3:10-18, nanjye no kurangiza ntabikubwiye. Noneho urebe icyateye iriya jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994, n'izo ntambara n'abagwe mu ntambara bose. Niko byagenze. Izo nama muvuga ni uko nta muntu n'uyu n'umwe washakaga Imana ikibeho. Byarabahanuriwe, mwanga kubyumva. Birangiye buracya biraba. Mugarukire Imana, mugarukire Imana, mumenye abo muri bo. Mushobora gusanga muri bwa bwoko 10 bwabaye muri Afurika, mukaba mumarana kubera inyungu z'abazungu. Narabikweretse, iki gitabo nacyanditseho 2014, nkwereka ko icyo byari bigamije, u Rwanda rwabaye nk'ikiraro, ikiraro gicitse kuva mu 1800 kugenda uzamuka za 60, za 70 kugeza 90, 94. Noneho biba akarusho, u Rwanda ruba nk'ikiraro gicitse muri uyu mujyo. Turacika ubwacu, Abahutu n'Abatutsi twicane kuva muri iyo myaka 1800 kugeza muri 94. Biba akarusho, noneho u Rwanda rwongera kuba cya kiraro abazungu bambukiyeho, baza bava hano, baza bajya muri Congo. Ariyo mpamvu nashyizeho idarapo rya Amerika n'Abafaransa, bakaba uyu munsi bari ku ibere. Abantu badasobanukiwe ukuntu Amerika n'Abafaransa n'ibihugu byabo bafashe Congo bakayigabiza. Nimba wumva bino bintu atari ubuhanuzi, ibintu nanditse 2014, umubwira uti n'ibya Ukraine nabyo nahawe imyaka 10 mbere y'uko biba bikaba, n'ijambo nahawe nkakira agakiza, nkanakubwira ko Irani izahagama Abanyamerika imyaka 4 mbere y'uko biba, nubwo bitangira umuhanuzi. Niba wumva buno butumwa utabwumva, ngaho nahawe komeza umurego. Nkambashimiye rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, toda raba tov. May.